Yes, reka twongere tubifurize igitondo cyiza nkuko bisanzwe nshuti bakunzi ba Jeune Official aho mutwumva muherereye. Nizere ko mumeze neza cyane abatwumva muri ku mugabane wa Afrika ndetse namwe mutwumva muri ku mugabane w'u Burayi, abatwumva rero muri ku mugabane wa Amerika, namwe ntabwo rwose turi buze kubarenza ingohe. Reka tubifurize kugubwa neza nako kandi mwese rwose tubaha ikaze muri amakuru yo muri iki gitondo cyo ku munsi wo kuwa kabiri, turi tariki 9 z'ukwezi kwa 7 umwaka 2024. Nkuko bisanzwe tukatugarutse tuzindutse kugira tubagezo amakuru y'ibikomeje kubera hano muri East Africa ndetse no hanze ya East Africa, ariko kuri aya makuru yacu murabizi rwose tugenda twibanda ku makuru y'ibikomeje kubera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu ntambara ikomeje guhanganisha M23 ndetse ikomeye cyane hano muri uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkuko maze kumenyera rero, ntagomba ni ngenyine muri studio n'ubundi mbadi n'umutaramu w'umutangazaji, akaba rero ari mutoto wa Masisi. Sina makosa, waramutse neza makuru yawe? Makuru ni meza fighter. Eh, urakomeye. Meze neza cyane. Ndabona rwose noneho uzanye ikintu cyitwa umuba w'ibitabo. Ubanza hari ibintu bidasanzwe uzanye. Nkurikije uburyo ki nahoze mbona ufite ikaramu rwose urimo uragenda utikinga ugira utya, ubanza ibintu ufite bidasanzwe. Ya ibintu bidufite ngabyo ntago bisanzwe, ni ibintu biremereye. Uko ibintu amakuru tugiye kugeza ku bakunzi bacu rwose, umuntu uri kuze gucikwa nayo nuko ataramenya ubwo ndazifashe mu burasirazuba bwa Kongo. Sira makosa ngira ngo ku mugoro washize nibwo wambwiye ngo abakunzi bacu bitewe nuko twamenyereje kubagezo impfunyamfunyi cyangwa se inshamake, burya ngo gutangira ikiganiro tutabagejejeho inshamake ngo ntabwo babize ko dufite amakuru ahagije. Ariko reka mbabwire mbamenyeshe ko rwose hano kuri Jeune Official amakuru atajyabura, ahubwo ikibazo adukunze kugongwa nacyo ni ikibazo cy'igihe cyonyine, naho ikibazo rwose cy'amakuru cyo ntagari ikibazo hano kuri Eugene Official. Nk'ubu ngo tugiye kugaruka ku basirikare bamaze kumanuka hano muri za sake. Bigaragara ko mu kanya gato cyangwa se anytime mushobora kumva urugamba rwahanye inkoyoyo hano mu nkengero za sake. Abenshi bakabagize ubwoba ko binashoboka ko ndetse n'iyigoma sinema kosa ishobora kuza gufatwa nyuma ya deployment tugiye kugaruka zikomeye cyane zo ku rwego rwo hejuru. Tugiye kuba tuvugaho ibintu byakomeye hano mu by'ukuri muri Masisi, dore ko iyi sake sinema kosa ikoze muri cyangwa se iri muri Masisi. Niki sinema kosa uzaniye abakunzi bacu muri iki gitondo? Ya turasimbukira muri territoire ya Rubero nyuma yuko M23 ndetse na ifashe M23 inje muri territoire ya Rubero igafata ibice nka za Kanyabonga na za Kaina ndetse na za Kirumba, nuko noneho hari umuyobozi yamaze gushyiraho. Ese umuyobozi no ku ruhe rwego, ese ni uwuhe, ese yatangaje iki ku bijyanye na politike na demokarasi? Naho turi buze kwasimbukira atuze kwabwira ko rwose ministri w'ubanyi n'amahanga w'igihugu cy'u Rwanda sina makosa rwose ubwo bari hariya muri igihugu cya Tanzania kwirwa bya Zanzibar. Uyu mugabo akaba yageza cya aganiza ministri guturuka mu gihugu cy'u Burundi ndetse na ministri guturuka mu gihugu cya Kongo. Hanyuma rero igihe uyu mupaka bagomba kuganira bwa nyuma, ndavuga uyu mupaka w'u Rwanda ndetse n'u Burundi, bagashakisha ukuntu bawufungura. Itariki zamaze kujya hanze ni ryari? Byose rero tukaba turi buze kubavira imuzi ni muzingo. Mumeze mute bakunze Jeune Official? Mumeze mute? Mumeze neza ndashaka. Hanyuma rero inyuma yuko tubageze incamake mbere yuko twinjira mu kiganiro sina makosa, reka tusabe abadukurikiye niba utarakanda kuri subscribe oyikandeho nonaha, hanyuma kandi niba warayikanzeho wibuke gukanda like ndetse unasangize inkuru zacu cyangwa se ukande share. Iyo ibyo bintu wabikoze rwose tukigera mu kiganiro cyangwa tukishyiraho inkuru uyibona mu b'imbere, bityo bigatuma ubona amakuru ataraba umuranzi. Muhawe ikaze rero, bahawe ikaze kuri Jeune Official kugira ngo rwose bakomeze bagenda barekinga basharinga inkuru tugenda tubagezaho. Sina makosa wenda gato cyane mbere uko twinjira mu miripuko muri miripuko cyangwa se ku bintu byazanya mu gigima hano muri uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka gato cyane tubanze tunyure muri politike na demokarasi.
urumva diplomasi arya ni demo ni diplomasi ni diplomasi nda kubyitira diplomasi na demokarasi byose burya bijya bijya kwitiranwa usanga bisomeka usanga ari bimwe hanyuma sina bakosa unyemere tuhere wenda gato cyane tubwire abantu ko ni muri ya nama cyangwa se muri ya muhuwa muhuro w'abanyamuryango ba EAC aho abaministri aribo bitabiriye uyu muhango ba abaministri b'ubanye n'amahanga byaberaga hano kuri kikirwa cya Zanzibar nyuma rero yuko bagira ni nama ubundi yamaze ngo iminsi itatu nyuma yuko bagiraga batya baka bagakora iyo nama ngo nyuma iyo nama inama babaga bayivuyemo abaminisitiri bakongera gakora iyindi nama yabo ku ruhande rwabo tundi tunama nama two ku mpande ko gushaka iki amahoro ku mpande z'ibihugu byo byombi ngo hari byo bagendaga baringaniza ministri wa Burundi akagira cyo kabayihengekanye na ministri wa Kongo ministri wa Kongo akabageza cyo yihangekanye na ministri w'u Rwanda ministri w'u Rwanda akagira cyo kabayihengekanye na ministri w'u Burundi ibyo byose babaga bashaka icyo twakwita ngo mu byukuri ni umutekano cyangwa se imibanire banoza imibanire kuri ibyo bihugu byombi hanyuma rero amakuru arimo kutugeraho aravuga ko mu byukuri ministri w'u Rwanda ngira ngo twamugarutseho cyane yitwa ngo ni Olivier ngo nduhungire akaba ngo yaragiranye ibiganiro na ministri w'igihugu cy'u Burundi wari urahangaha baganira ku bijyanye n'ifunga n'ifungurwa ry'uyu mupaka uhuza igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi amakuru rero mbazaniye bakunzi ba Jeune Official banyarwanda banyarwandakazi ndetse namwe barundi namwe abigeme n'abigemekazi abigeme n'abigemekazi abashikiranganji ndetse rwose namwe mwese nuko sina makosa namaze kumenya ko hagomba ko ikindi kigano nk'uko abaministri bombi babyumvikanye bitarenze kuri tariki 31 z'uko kwezi itariki uyu mupaka ugomba gufungurirwaho abarundi bakongera kubakabona igitoro urumva hanyuma kandi abanyeshuri bakongera akambuka imipaka bakaza bakiga nta kibazo sina makosa reka nkubwire ko iyo tariki niyo izasiga ikomfurimye umunsi runaka ntabwo nigeze mvuga zandagara z'indundi cyangwa se ngo mvuge imikeke kuko nje buriya sina makosa ibintu ntajya mbona ntarya sinzi ko nabivuga ko abandi ababikunda buriya sinzi imikeke dore ndinze ngana niya ntabwo ndarya umukeke urwano ntaye hawe nayo dawe ndagara z'indundi z'ubanza naraziriyeho zibo ziri mu munyu mwinshi urumva uravuga indagara zindagara ni imikeke oya none se nyine ndakubwira tandukanye imikeke utandukanye n'indagara hari imikeke akaba n'indagara mbefaye hakaba n'isambaza ubwo rero sina makosa iyo tariki ngo igomba kuba yajya ahagaragara ubwo mu bitegereze uyu munsi turi tariki 9 ubwo twava kwa buri minsi ngahe turabura iminsi 22 niba ntibeshe ni iminsi 22 uwo munsi rwose muzarara mumenye igihe imipaka igomba kugururwa ibyumweru bitatu n'ibyumweru bitatu tena sera makosa rero tuvuye ahangaha mu by'ukuri gato cyane turimo turakubita utuntu tw'utu update kugira ngo twimanukire mu bintu bijyanye na za nyamugigima hanyuma rero mu by'ukuri umunyamabanga mukuru wa OTANI wa muryango wa hano OTANI OTANI urawuzi ura muryango uyu muryango rero mu by'ukuri uyu munyamabanga w'iyi OTANI agirana ibiganiro n'ibinyamakuru harimo na VOA cyangwa se ikinyamakuru cya VOA ni iki kinyamakuru ubundi bavuga ngo ni Voice of Africa yavuze rero ko mu by'ukuri kugira ngo intambara ya hano muri Ukraine irangire n'Uburusiya ngo ikigomba kuba ngo nuko bagomba kugira bate nuko ngo bagomba kuyitsinda muri make nta kumanika amaboko bagomba gutsinda iyi ntambara nibyo byonyine bizatuma iyi ntambara irangira kuko ngo kugira ngo irangire batabayeho kuyitsinda nuko iki gihugu twava ngo ni cya cy'Uburusiya ngo cyaba kiyoboye cyahita kigarurira Ukraine cyangwa kikigarurira ibice bya Ukraine so rero bati twewe kugira ngo iyi ntambara y'ahantu irangire nuko tugomba cyangwa se nuko igomba gutsindwa na Ukraine ibindi bitari ibyo urumva ko sina makosa yaba ari amagambo ni ukuvuga ngo OTANI nagiye kurwana umuhenereza already bimaze kwigaragaza rwose ko OTANI iba ibirimo hariya nta bintu byinshi
sina makosa turacyari muri aya makuru arebana na politique na diplomatie twihute cyane tugaruke gato cyane rwose hano muri iki gihugu hano cyangwa se muri inama ya EAC yari maze iminsi igera kuri 3 irimo irabera hano mu gihugu cya Tanzania mu birwa bya Zanzibar aho ministri wa w'igihugu cha Kongo nubwo ni Kazadi yaganiye na ministri w'igihugu cy'u Burundi ubwo rongo nabo ibyo bagezeho bashatse kubishyira mu bwiru ariko byarangiye bitamburitse sina makosa gusa ngo nuko ministri w'iki gihugu cy'u Burundi yabwiye ministri w'igihugu cha Kongo ubwo ni Kazadi ati ntago mwigeze mutubanira kandi rwose twe turababanira aha yavugaga kuri ya maretere cyangwa se kuri kwa kubafungira umupaka urabizi ko muri imisa ariho bahahiraga hano muri Zahovira muri Sud Kivu nyuma rero yuko abaturage bavuze ati biciro byarazamutse cyane bituma mu byukuri imihahirane cyangwa se bituma natwe tubura ibyo kurya biciro birazamuka batugara imipaka cyangwa ravuga ati nta murundi wemere kuza guhahangaha finally rero byaje kurangira mu byukuri ngo habayeho kuba umwe yabwira undi ati ibi mwakoze ntabwo ari byo rwose ntabwo mwigeze mutubanira mujye ingabo zacu ziri hano muri uburasirazuba bwa Kongo kandi urabizi ko sina makosa uwitwa Neva mu minsi yo kwibohora w'iki gihugu cy'u Burundi ku nshuro 62 yabwiye abarundi ko ingabo z'u Burundi hano muri uburasirazuba bwa Kongo ngo ziri kugarura umutekano ku buryo igihugu cya Kongo kirimo kiratera imbere ibyo rero mu byukuri nawe yabigenda avuga ati nyamara turimo turabafasha atari ko mwene ntago murimo muradufasha ntago muri kutubani ya nuko ibintu bihagaze muri politique na diplomatie sinema kosa none twakwigarukira niba nta kandi kantu ribuze kujombamo tukimanukira hano muri uburasirazuba bwa Kongo kuko niho hari ibintu bidasanzwe niho hari kubera ibintu wagera rwose nicyo bita majabu ururimi rw'igiswahili kubera majabu riba majabu ibintu by'ibitendo ni nyuma yuko ngo muri iki ejo nimugoroba ndetse n'amajwi turayafite aya majwi yo ibintu tuba tubifite M23 ngo yamanuye ibikamyo n'ibifaru n'amatata noneho kabaye iyi sake noneho ivumbiriye gutomoka kabaye sake abantu baravuze ngo sinamakosa rero ngiye mu Ventura ngiri gukora utwo tuntu ngo ntukaje ubivuga nzi nzajya mbamaze iki hano sinkaje mbivuga ubundi se rutabivuga utekereza ko nta baturage bari muri ibyo bice bahita babiha FARDC se ngo amajwi nayakuye murabarabuye ngo murabarabuye ngo murabateje reka da wagira ngo ubundi amakuru FARDC bayamaze kuyakira urebye aho bari kujugumira harya ngo nukujugumira barimo barajugumira barimo baratitira barimo baratitira za mutititi zimeze nabi ni nyuma yuko M23 rero iyi sake rwose abagaterera nzamba kanyina wa nzamba ariko noneho ikaba ikeneye ibintu munze kwivugira ibintu ntuje ariko finale bikarangira bigiye mu buryo Minova ntibari mu nkengero zayo sina makosa ndagira ngo inkuru tuyive imuzini muzingo ndabizi ko rwose ndumva wahageze ubirimo pe ariko rero yemerera nanjye ngo ufashe kuri iyi nkuru kugira ngo tuyitotore neza yimfashe rwose nibyo nari nkivuga fayita iyi Minova ntibari mu nkengero zayo kanze gato hari akantu nshaka kubanza kuzana hari akantu nshaka kubanza kuzana sinamako hari akantu nshaka kubanza kuzana aka kantu nako tukaza kukereka abakunzi byihorere uraje ubibone sinamakosa drone yanje iri hano hantu bita ngo niza muri tongo ku mugoroba washize nibwo anyandike imbwira iti fayita noneho birasa no bigiye gukara bo bifite ubwoba ngo noneho ngo birasa no ngo goma ngo igiye kuvamo niyo makuru cyangwa se nibwo niko ibitekerezo byabo bingana niko rwose birimo biragenda bibabwira niko ubusesenguzi bwabo buri kugenda bubereka kuko ngo ku munsi w'ejo yuko ngo hatambutse imodoka nyinshi zihetse ingabo urumva urumva imigambi iriho ni ugufata goma urumva we ahita nkubita rwose akanasesengura akambwira imigambi y'izo modoka ziba zatambutse ngejo hamanutse imodoka nyinshi za M23 ngo ndetse ngo umugambi bafite ngo nuko ngo bashaka gufata goma kandi koko ngo hano atamuze imodoka nyinshi
zihetse ibitwaro bikomeye ubwo aya makuru nta urumva ejo ngo hari azatongo muri zatongo ngo hakumanuke ibitwa ngo imodoka ngo zihetse ingabo nyinshi ngo ndetse zikaba zari zinahetse n'ibitwaro biremere cyane izi modoka sinamakosa ngo zikaba zarerekeraga ahantu yitwa muri za kicanga narabibabwiye M23 ni njyewe ndabizi neza ifite aba special force bagera muri bangahe niba naravuze ngo ni igihumbi niba ari ibihumbi bingahe avuze ibihumbi bivuze ibihumbi bitandatu magana atandatu banza naravuze aba special force nk'igihumbi ariko ntago bashobora kuba banarenga bari muri za bibiri kuko ndakubwiza ukuri ejo ngo hari ayandi mamodoka yakumanukiye nyabamakasike mu mugoroba w'ejo hashyize ngo barakumanukiye ngo bakumanukira ngo bafite ibibunda biremere cyane ngo ayo makamyo aya makamyo akaba yarerekezaga ahantu bita ngo muri za kicanga sina makosa aya makamyo ngo papa si bafite ngo no gufata goma niko aba basesenguzi wo hano muri za tongo bafite nyamara sina makosa ntanduru ivugira ubusa birashoboka cyane kuba hari n'uwabarabuye akababwira ati rwose ati iyi goma noneho tugiye kwishikira nyamara twe tukaba turi muri ibyo ngibyo kumbe abagabo koko bamaze kuyipangira ni mu gihe twe ku bwacu ku ruhare rwacu amakuru dufite sina makosa nuko nyuma y'uko Gisekedi bashyize agahenge cyangwa se kaseserefe ngo ko kugira ngo impunzi zisubire mu byazo we ngo ntabwo ararekura n'impunzi n'imwe igerageje kuvuga ahubwo barayicecekesha birashoboka rero kuba aba bagabo ahubwo bagiye gufasha zira mpunzi kuva hariya aba badepurasa donke fayite ikintu kigiye gukurikiraho bashobora kuba M23 iri kugira ngo ikureho hano mu bambiro noneho kubera ariho hari bariyeri iremereye wenda ibindi bisigara biri kubera mu mujyi wa Goma ariko aha ngaha nibura hahavuye ubwo rero n'abaturage nabo batangiye guhurura kuko ngo bamaze kumenya ko M23 yimanukiye babandi nyine bataha babogamiye ku ruhande rwa leta hari ibintu ubutumwa basohoye babusohorera abazalendo ndetse na FRDC gato cyane sina makosa banza utubwire ku mbere ko winjira muri ayo majwi nakoreka byose biragendana shyiramo ayo majwi cyangwa yampereza hano nkoreshe dukoreshe indangururamajwi iri hejuru cyane kugira ngo abantu babashe kubyumva birimo birasohoka neza bishyireho rero we kacine ati habari ya mangaribu sawa mena kufata adie kabisa mkupe vrema mena nona fatiriaka sana kabisa ndugu yangu basi na mimi mmoja wenyu tu me fwenye iko sai wale batipe wamejera mforce saki maake wamekuya gari duz zimekuya zimeenda mule mwa sadru saki ziko zinatokea kote tena ya kiwanja basi jo zile zilipita maivu siku ya hii leo zimepita kabisa za mingi inapakiza milisium wana basoda wote kabisa banayala zile makamio hivi deja tuko na wamambre burungu kichanga zile mkabu yuko natuvituelezea kama walipia kabisa hizi mwai mchana ndio wameshika mwai ya subuhi ya leo ndio walifika nani walifika Luonga na kotea Kingi na kotea nani ya nakutia nani ya kimoka jo pale kwa nasimamia basi ni sadi mwenye kwa mko na mambre tu ni kwanza kuambia na deja ba mwana nabo wameshaanza tosha wapi yuko wanatoka kotea nani ya nani ya kigumba nao yuko napita mu park je waende watokee nani batokee kotea nani ya Karenga jo ni tuko tunaambia kila mtu wote mko na rafiki anze kumwambia sivyo kuna reinforce kusema bapige hii park yetu ya hapa batokee mgomo je ni ufanye iko sahi sawa basi merci ndugu yangu ndio habari yetu tuko nayo ndio tumelala nayo mai leo hizi maake mai mchana kita kwa mambo leo wote tumebambiaambia na basaki wote na bazalendo wote niko saki wote tumebambia hivi ndio kwa penye iko ile kabisa nyewe wale wa tipi wao nakwambia seva nataka bana mambo maratia de semaine ya kimya kumbe niko na share force ndio habari yetu kwa nayo sai sawa sina simona le dira ndugu yangu kaka kama utakuwa unanitafuta tu utakuwa unanitafuta kwa namba yangu merci sana sawa basobanura to sobanure none none abatari kumva igiswahili
ubwo abacyumva bamaze kumva ariko batacyumva nabo reka tuba bumvise uko byifashe kaka bari amangarini uko bi amakuru y'umugoroba muvandimwe wanje fatadie kabisa mu groupe vraiment non on a fatigué aka sana kabisa jamana rwose ugende ukurikirana ibintu biba mu groupe yacu fonyi kosayi ariko amakuru hari uyu munsi bamejera force sana babahungu bamaze kwiyongera imbaraga hamanutse imodoka 12 saki zimanutse saki kotete na ya kiwanja zaturutse kiwanja zirepika mayibu siku ya ya hii leo zaje muri iri joro ry'uyu munsi inapagiza munition abana basoda bikore intwaro ndetse n'abasirikare deja tuko na bamambre burungu kichanga ndetse dufite abavandimwe iburungu na za gicanga cyane cyo bamishika mwayi asubuye ngo batubye yuko imodoka zitambutse ndetse zikaba zisohoye muri uyu mugoroba ndetse zika abasirikare bakaba bari iruhonga ndetse na kimoka Zaki pale kwa banasimamia. Aho niho bahagaze. Yesa gimi munezi kwa mukora ba mambre tu ni kwanza kubambia. Ngo namwe nimba mufite abandi banyamuryango mutangira mubabwire. Ya nani ya kibumba nawe uko napita mu parke je baende batoke nani. Ndetse n'abari kibumba bari kusatura mu parke kugira ngo bayibukane kare. Ndugo tunaambia kila mtu. Mwangu tukugira buri wese. Mwambia. Jibiko na raforce kusema ba. Agira buri wese yuko baba kungu no bari kongera imbaraga. Fonye iko sai. Ayo na makora hari. Basi merci ndugu yangu. Kozo la kozo mvangimo wange. Nelala nayo mayi leo. Ayo ni makunda aranye. Yake mayi mchana. Ndipita kwa mambo rewote tumebambia ambia na mambo nanje mu mamwa ndagenda ndikureba abanyamuryango bose dukora na ngenda mbabwira bale ya tipi kwa kwambia sema nataka bana mbo bana tia de semaine ya kimu baba huyu bavuze ko bashizeho ibyumwe bibiri by'agahenge naho ari kugira ngo bitegure bongere n'imbaraga kama utakuwa na nitafuta tu utakuwa na nitafuta kwa ina mbao merci sana Rumba vumbi rije gutumba ngeza modoka urumva ko zaciye ahitwa za kiwanja zaturutse kiwanja zaturutse kiwanja iza hano za karengera zifata tongo murimbi bwiza gicanga zigeze zigicanga zizamuka burungu burungu kirorerwa kirorerwa kurugi kurugi kabati kabati kingi kingi mu kimoka sake vumbi rije gutumuka ivumbi rije gutumuka Sina makosa ntabwo twahita duhamya ko ivumbi rigiye gutumuka none. Imodoka 12 nibikoresho. Ariko ikigaragara cyo hari umugambi umeze neza cyangwa se urimo uragenda utegurwa utegurirwa abaturage bari hano mu byukuri muri uyu mugi wa Saki cyangwa se muri zinkengero z'umugi wa Goma. Ariko nje nahoze nkoresha ubusesenguzi bwanje sina makosa nikoza hirya no hino ndeba nsanga ikigaragara nuko M23 ifite gahunda ishobora kuba igiye gucura izi abadeplasa. Ni nyuma yuko bashyize akagahenge kugira ngo intambara bihagaraye abadeplasa batahe ariko gisegeta akaba yaranze kubarekura. Nta numwe urata nubigerageje arakubitwa. Njewe sina makosa bakunze genofisho. Munyemere mbabwire ko rwose ndi umwe mu bantu biganirira cyane cyane n'aba badeplasa baba hano mu nkengero za Goma. Barakubwira bati ibyo bintu mutubwira rwose ngo tuzava ahantu ati sinzi Imana yadukura aha hantu ko byaba bibeze. Sinema ko sinzi kugira ngo umuntu akubwira ngo sinzi Imana yadukura aha hantu. Icyo gihe uzamenye ko ibyo ibintu biba bitoroshye ibintu biba bikomeye cyane. Ibintu biba bikomeye bimwe bita ngo gukomera byo ku rwego rwo hejuru. Ati sinzi Imana yadukura aho hantu aha hantu. Ubwo birasaba ko rero abaturage nabo hari icyo bari bukore kugira ngo M23 nayo ibafungurire. Abaturage birasabwa kugira icyo bakora ariko sinzi ko sina makosa biragoye cyane kuko aba baturage barahangaha nta nubwo bananganya mikoro bano baba badeplasa arimo hari nubwo ari abadeplasa haraba barimo ugasanga bafite utuntu tw'udusigisigi baracyafite kanyakanye ku buryo nibura afite ashobora kuba yagira n'imbaraga zishobora kumujyana muri Goma karezista nibura n'iminsi ibiri ariko hakaba harimo na wawundi banyakujya no kubona n'itike yo kumugeza Goma byonyine mindani mu mujyi ari ikibazo wavuga se no kugira ngo abone
n'umutandiko w'ijumba iki kubwira kuri sinamakosa urugamba rugiye gukomera abantu nje namaze kubibona sinamakosa ni ubwo donc fighter umuhungu wanyu yinjiye mu bintu bijyanye n'ubusesenguzi ndetse no muyakure izi ngabo zikumanukiye hano muri za hano muri mu nkengero ya za sake aba ba special force rushaka kuva woni ba makasike nyuma yuko hari n'izindi ngabo ngo za Chad zamaze kugera hehe muri Congo zamaze kugera hano muri Republika ya Demokarasi ya Congo eyo 23 Emmanuel effectif iremereye cyangwa se inini cyane ya ba makasike ba special force kuko ntabwo bazi ngabagabo ntabwo arabo kwataraure Chad se niyo kwataraure ni ninde ni kanze tuze kumureba ariko ntabwo bazi ngo izingabo uyu Traore niwo kwa ni n'aba Burkinabe Burkina Faso ntabwo bazi ngo aba bagabo bafite imyitozo imeze ite imirwano yabo iziteye ite ariko ngo bazanye aba special force n'ugu hahamura na Chad yazanye aba special force niko banditse reka tuze kureba no haje special haja aba special force bese babandi bari special ngo babandi bagenda bahabye ibyihebe kandi ngo yurebye muri Chad gusaga ari ngo bafite igisirikare giciriritse akurebye ikintu bari guhabya kanze nkere cyawe Perezida wa Chad yitwa Idrissa Idrissa Deby Idrissa Deby niko yitwa Idrissa Deby urumva sina makosa eyo 23 ntabwo izi ngabo bagabo kwa Idrissa barwana bate urumva igisonoro kibi rero nuko bagomba kumanura ba banyadushoka bakabanza bakabakuramo no bakabagira nk'imbonera kuri bakabagira bazarendo hari ukuntu basekara kubita barangiza gato bati yewe kuko uburi yasurukure basina mako izi ngabo niba zamaze kuhagera kuko ataramanwa izi ngabo za Chad zikaba zamaze kuhagera none akaba no kwa ngo bazanye ngaba special force ubuzaje ziri kwitwazwa ibyuma zikumva zije kurangiza ibintu izindi ngabo zose zaraniye hariya muri macyo bari kuvuna umuheha bakiyongeza uwundi kubera bataragera ku rubuga rw'inzu kubera iki ntabwo ayo 23 irabavuguta ntabwo irabamesa ngo ibakunkumure nirangiza kuba kunkumura ikunuze nimara gukunura ihita igirite ishyire ku mugozi yanike icyo nkundira n'aba bagabo bari ku rugamba nibabona bari kwirya bari kwirya azabwira ati dore ngahara ngaho ni mwatake niho bazabanza imbere abandi bose bazahita birunda muri atirari ikizaba mw'abantu ndababwiza ukuri nitutabazanira amakamyo n'amakamyo y'abacade bari kubapakira y'imirambo bari kujyana hariya muri harya ngo babahaye siterine ngo ni kontineri monisiko ngo yabahaye ibintu by'ibikontineri byo guhunikamo imirambo ni kontineri babahaye ubuhunikiro babahaye ubuhunikiro ariko ubuhunikiro izi ngabo za Chad zaje ntana nizo zigiye kwizura muri buri buhuniko sinamako ye baba we dore bakunzi ba Jeune Official ayingire nte nkora iki ya muvandi ngabara abanya Chad baje ngo naba komando bari special urumva hano banditse ngo Chad unité les forces spéciales chadiennes sera bientôt déployé dans l'est de la République démocratique du Congo pour combattre contre les rebelles du mouvement du M23 aba bagabo sina makosa sinzi niba baje biteguye urupfu kuko mbona ari rwo rubazanye baje biteguye kurwara biteguye urupfu reka nkubwize ukuri reka nkubwize ukuri ibi ngiye kukubwira ureba ahantu byandika ubinome sina makosa izi ngabo za Chad niba koko zageze kuri ubutaka bwa Congo iyo mu ijuru hazasubirayo imbarwa nkurikije uburyo M23 hisi diporoyingamo reka nikoze no mu kibaya naho ndebe reka nikoze no mu kibaya gato cyane sinamakore reka nitabe iyi mbone
reka ndebe iyi mboni wasanga igiye kuba byo mu kibaya nshobora kubiye kuba byo mu kibaya mama segonda ndaje ndayaguhaye reka nange nkonongere nkabukire itorosha hano muri goma hano muri goma rwose ngiye gutunga icyo bita itorosha uwo bita umu sirikare wa FRDC nyuma yo kugenda arazaturunga akinaga rwose mu baturage akagenda ari kwambura abaturage baje kumufata abaturage baje kumufata nyuma yo kuba mufashe bajyaho baracucuma barakubita baravunagura barangije bamunagaho bita mupine baratwika basirikare ba FRDC bakomeje gutikuzo bakomeje rwose guseba hariya rwose zaturunga ni hano mu mujyi wa Goma turunga abantu muri aho muri Goma ni muhazi ibintu byahabereye ejo ni mugoroba murabiyobewe nyuma yuko ngo uyu musirikare rwose nyuma yuko rwose ngo agiye akora ibikorwa by'urugomo ndetse n'iby'ubwambuzi abaturage icyo bakoze nuko bose bahise bamufata nabonye bari gukubita nk'abari kwica inzoka maze gufata gukubita ufashe ibuye ufashe umuhini ufashe iki bari bari gukubita baravanga ibi ntago byarangirira aha usibye no kumutwika umusirikare w'igihugu rwose kubona ari gutwikwa n'abaturage umusirikare w'igihugu ukabona na teni bari kushwanyaguza ukabona bari gukurura nk'abari gukurura ihene bari gutwika yebaba we birahendutse urugamba rugiye kubera hano sake sinamako cyari kumugira se ngo buriya ngo ntago urahita ruba uzi impamvu ndavyanga ivumbi rigiye gutumuka ngo ngo wenda ngo nkanyuma y'iminsi ngahe umva impamvu eh fari de senado ku mugora nibwo twabwiraga ngo hariya ngo nta muvoma zihari muvoma none ngo iri hariya yakamejeje ntiwareba ko nge nari mbyiteze ngo nawo ngo bamanutse ariko yo 23 iyi ntabwo yaba ari pri strategique ikoze kugira ngo urabizi ko FARDC de se bari bamaze igihe barimo barirundira muri za kanyiriya muri za Gibutembo muri ibyo bice muri za Rubero territoire ya Rubero bari kurwana ngo M23 tagera ngo za Butembo M23 nta kuntu yabije kugira ngo ibakubitire impande zombi kuko hari ukuntu abanga bibeshaga ngo niho ngo bashanga kugaba ibitero ngo bakagaba ibitero kuri M23 ngo bakayituruka mu mpande zombi ariko se kuki bitabaturuka mu mpande zombi igiye gushegesha goma hari ikinyamakuru kivuze ngo kanyabayonga ngo tombe ngo merci ngo wazarendo ngo ni wakundwa ni nangwa ni wa mutaramo ngo ni wa ndugu wa pendwa eh hanga ni wa ndugu wa pendwa kanyabayonga tombe victoire de wazarendo mbamari playing and dem playing and dem oya tu playing and dem wa muntu uramuzi se uramuzi ugiye retra byikurikira oya kanyoherereze kanyoherereze kan forwardingire rwose ngo kajya bayonga ngo tombe ngo merci ngo victoire de wazare ubu yari marafatanya na giseke dikubesha nukubesha yego gatagira ibwami babesha byinshi koko sina makosa M23 irashaka kurasa cyangwa se gukubita FARDC ibaturutse impande zose zina ikintu gitsekeje aba ba breakings ni nyuma yuko M23 yamaze gushyiraho ubita burgomestre hariya muri kanyabayonga na za kaina na diskure ngiye kuza kuyibumvisha yo Ya marabesha ari marabesha bakongomani arabamaze ari kubesha sinema karabamaze reka twikomereze sina makosa mu busesenguzi bwacu nibyo nari ndimo ndabwira abakunzi bacu nari ndimo ndababwira ni ikigaragara ikirimo kiragenda kigaragara nuko M23 bisa naho igiye kurasira FARDC igiye niba koko bagiye gusubukura M23 ishobora kuba igiye kubatangatanga tukazajya twumva ibintu bijyanye na za nyamugigima imiripuko
ku mpande zombi ku mpande zigiye zitandukanye rwose kuko nuze kureba impande na vango FARDC isigaranye ahantu hasigaye urugamba sinamako urugamba ruhano muri territoire ya Rubero urundi rugamba rushobora kuba rwaba hano mu nkengero za z'uyu mugi wa Goma ngo nabwo na zasaki ngo ni hano muri territoire nyarabo na Goma ibindi bice byose urebye birasa no birera ngode bimeze neza biri trebye birera ngode sinavuga ngo babandi bari hano kuri za masisi ku zone baraba FDL na zirangenera kure ni bari ngenera kure ni bari nki ah FDL na nabazarendo ntabwo navuga ngo harango hari ikintu bakora ni harani nko gutonora umwumbati rwose ubwo ro nkavuga nti birashoboka kuba E23 yavuze iti aba bagabo kugira ngo tubakubite neza tubateshe umutwe bacanganyikirwe reka tubaturuka impande zombi aho bazarangara gato bakatubita tubarya umugono twinjira aho ngaho ibyo bavuze ngo bazadukorera reka babigirirweho kuko nibo batangije bari kuba bati tugiye kuyatakira mu bice byose cyane ubwo bagiye kuba nko bita Hamani ubita Hamani ngo yashatse igiti cyo kumanika ho Mordekai arangije bari bakimanikaho urakoze cyane oye E23 ishobora kubifite ikintu bita ubujyanje kuko yaba butembo ndetse n'iyigoma buryo bakubwira ko butembo nayo ngo imeze ngo numujyu ukomeye cyane umeze nka goma urutagoma urumva ndiwe ngo butembire ikubye nka goma nk'inshure eshanu mu bijyanye n'umujyi E23 rose sina makosa ha mwitonde ishobora kuba yavuze iti ndujya mu byiriya reka tugende dushigeshe goma dushigeshe umujyi wa goma dushigeshe na butembo Hose, aho bari burangare gato cyane aho bari bufinate nga yewe na Minova iterekemo na Minova iterekemo ntugira ngo Minova ntibugarijwe Minova yo ni nko kuzimya buje Minova yo rwose ntago twegeranya n'iyi mijyi ibiri ikomeye na kagigi na Minova ni centre ishyushye irashyushye ariko ni centre ntabwo ari umujyi buryo umujyi na santire biratandukanye sinamako ntabwo afata butembo na goma ngo bigeranye na Minova oya ntabwo abigeranye na none hariya na kagigi rwose tandukanye imijyi ibiri E23 rero rwose nje uko mbibona mbona barimo baratekereza kuvuga bati reka aha hantu wombi tuhatakira icyarimwe aho imbaraga zizaba nke bikatworohera tuzahita tuhapfumura tuhafate nabyo byarashoboka byarashoboka rwose ibi biragendana n'iki sinamakosa ngira ngo twamaze kandi burasi uri kureba sinamako FARDC iramutse irangaye gato cyane E23 igahita ifata umujyi wa Goma abari muri za butembo bahita bacika kimwe mukira ni butembo ariko se nta kuntu twanagahira ijwi ry'umugabo bashyizeho di ngumva ibintu hari kubwira abantu bahariya za Kayina nge ninjiye mu busesenguzi ndacyaburimo nushaka umushyireho rwose murambikeho muterekeho tubyumve yavuze amagambo hano aryoshye cyane fayita kankwerekanjira aka gafoto nabonye impugukirwe rwose zo muri RDC zashyizeho zavuze uburyo iki gihugu cya Kongo kigiye kugendamo nabonye abataramu rwose bamaze kukigabamo ibice bigera kuri bine mbo bita Smith amagambo yatangaje tunataka mkongomani aheshimiwe na aheshimike fasi yote ni kusema nini mkongomani asilale njala mesa mkongomani asifanya nini Mkongomani asifanya nini? Mkongomani asilale njala. Mwende mtafute mashamba mlime. Kila mtu akwenda nini? Sena bakusobanura buriya ntago abantu bose bari kubyo. Ngiye shamba ya mwingine. Sobanura wenda turaza kuri basigira bo nyumba bagende babyumva kugira tugendane n'igiye ni gitoyi. Turakeneye ngo umukongomani asilale njala. Hose. Mesa mkongomani asifanya nini? Mkongomani asifanya nini? Kandi twache ningo umukongomani wese azifite n'inzara. Mwende mtafute mashamba mulime. Mugende mushaka imirima mbinge. Na shamba. Buri wese kandi agira umurima we. Shamba ya mwingine. Agira ijya mu murima wundi. Kitu ya pili. Cya kabiri. Mkongomani asikose dawa. Umukongomani ntakazabure umuti. Kitu ya tatu. Ibimapori byote. Ibishyamba byose. Ntazagire uwo gukodesha. Buri wese agende iwake ahashaka. Abagabiye ubutaka. Barabumaze. Umukongomani asome. Umukongomani agomba kwiga. Ndashaka ubwenegihugu bwa Kongo. Umukongomani afate sekurite.
umukongomani abone umutekano. Kureka nkubwiza ukuri njewe fighter ndabivuze muri iyi minota sinamakuru kugira ngo ahantu M23 yafashe ikahavugira nk'aya magambo nimba nakwavugira nk'aya magambo nirangiza abaturage bawe muri ubwo buzima iba yababwiye cyangwa se baba babwiye nk'ubu ngubu batkore 24/24 nibarangiza bongere bahavanwe hakaza Farides n'abazari babica abaturage baba babihiwe pe babacimitwe oya wivuga ngo babacimitwe baba bihiwe kuko ubu buzima M23 bashiramo bavuze abamwe bagacimitwe ubugereranije nubwo baba bavuyemo cyangwa se ubagaruye mu bwo bari mu bwa Farides bwa bundi baramburwa hahantu umuntu atinya kugenda sangaye sinema ko ntabwo izarya byabagora pe uyu rero basize no baradamaraye baradamaraye uyu watangaje amagambo no bita Smith ndetse none no mubandandi numundandi bamwita Smith akaba yagizwe bamwita hariya babita Burgomestre Burgomestre mbese niwo muntu uba uri nko munsi ya guverneri urumva no muntu yemereye buri yatanga report kwa guverneri guverneri ubwo nuninde n'ukuri ntara yose ukakira umwami Peter nkubakira umwami buri yano bango ntagomanira mukifasa uyu ngundo uzaje utanga report hano muri gobo yumva no muntu yemereye cyane bamwita Smith ati rwose ndaya mukore ubanza rwose hari ibintu biba bigenda neza ubanza hari ibintu rwose biba bigenda neza ati rwose abamwe bagacupa icupa mujye muri kintege amasaha 24 kuri 28 sina makosa rero dore uko ibintu nyuma yuko uwitwa Corona Inanga agaragaje ko agaragaje avuze discours zikomeye abantu mu basesenguzi rwose bara muri Congo naho rwose ngo hari abasesenguzi kabuhariwe bahise bagaragaza ko Congo ishobora ibi byose ngo Nanga avuze nibigerwaho ngo birashoboka kuba Congo izasiga ibaye nk'iyo foto urimo urabona aho ngaho
icitsemo ibice bine ivuyemo ibihugu bine ah igihugu cyambere kikazaba ari Zaire Congo ubwo kizacyowe nabahera icyakabiri ni Congo Kasai Republika di Kivu Republika di Kivu ubwo iyi niye y'intare urumva ndetse ngo na Kasa na Katanga Republika di Katanga ni Katanga eh ah wabibonye ibihugu bine rwose ngo kombona wakigabye se imirwe bashikuru bakigabye imirwe abahanga rwose bamaze kugipartaja byarangiye bamaze kukigaba imirwe baranyiza bati UPDS beto ah yabawe pero ntago byoroshye nibyo rero ndimo rero ndavuga sina makosa abaturage urebyo ubuzima barimo hano ku muri NOZM 23 ariko nk'ubu ngubu sina mako abaturage batuye za kiwanje abaturage batuye hano muri za Rucuro Centre abaturage batuye hano za Kicanga abaturage batuye hano mbese muri bice mu bwiza na hehe hose ubu ngubu urambira ngo uba udukurikije ubuzima wayeho muri iki gihe E23 harinze urambira ngo nk'ubu haramutse habayeho nka bya bindi byigeze kuba bakava ngo ni CSRF ngo E23 ngo igiye kuba isubiye inyuma aba baturage babaho nk'ubu buhe muzi yafayita reka nze nge nk'ubu hamwe ubu baratenga maye bameze neza bakora 24 kuri ibaze none kongera kuba mu buzima bari kugenda bakikirana n'abazarendo bari gushwana n'abazarendo njye kugwereza ubuhamya bw'umuntu uri yo uri haraza kirorerwa njye yarambyiye ngo E23 ni bavuga ngo basubiye inyuma cyangwa se baretse kurwana azajyana nabiyo bazajya purukwa aravuga ati bijyanye nuko turi kubona abatuyoboye n'uburyo abazarendo batugiraga ati twebwe nibavuga ngo basubiye inyuma tuzasubira nayo nabo nibagaruka tuzagarukane nabo muri make nuko nyine nuko bivuga ngo bazaba muri Congo aho M23 itari ibi ntibabikozwa nta M23 nta Congo nta Congo nta M23 nta mutekano nta M23 nta kigenda ni kikwereka ko M23 imaze kugera ku rundi rwego imaze gufata indi ntera imaze gufata indi ntera muturage rakubye ati ngiye aho kugira ngo mbe aho FARDC iri urukumva ati kugira ngo mbe aho FARDC iri imyaka itanu nabaho M23 umunsi umwe yo nubije ikintu sinama utansubiza inyuma rero nari nigereye hariya ku bijyanye n'ukuntu uru rugamba mbona rugiye kugenda ari naho turimo kugenda tunasoreza E23 birashoboka kuba nayo yavuze iti burya ngo abahinzi bajya inama inyoni nazo ziga iyindi niko bimeze urumva birashoboka kwa E23 yavuze iti niba koko aba bagabo bakameje gutya akomeje guhuruza ibihugu n'ibihugu reka noneho tugenda tubafungira ahanga kuko ntekereza ko n'izi ngabo za Chad zaramutse zaje ahantu zashaka kuzatangiriza urugamba ni hano mu nkengero ya Goma sinzi ko zahita zijyanwa iyo ngiyo muri za Butembo ibyo byose ni ukubabwira urugamba rwakunaniye urubanza rwakunaniye ngo ururaga umwana sake ndetse nano muri iki kiba cyanyiragogo harabananiye rero ntekereza ko urabavuga bati none reka tubageragereshe ahangaha turebe turebe ko hari icyo bashoboye E23 reka nayo igahita ivuga iti none niba ari hara tubona bazakomereza bazahera reka dufungire ariho tujya gufungira twoherezo kandi ba basore b'intarumikwa bamwe mu by'ukuri babandi twita inkorokoro nk'umusirikare umwe aba yandikiwe nibura abasirikare icumi baza umusirikare umwe aba yandikiwe abasirikare icumi abari hatari ukaba rwose iyo minyago ngo iyo minyago uyifite ukawandikiwe bizwi byana byiza ukanarenzaho urumva ko rero mu burasirazuba bwa Congo ibintu bitoroheje n'akana gatoya ni nyuma yuko hashyizweho agahenge ariko ku gahenge akaba ariko kari kugenda ahubwo kari gukora icyo bita maaja ariko sinamako M23 baramutse barwanye muri ubwo buryo bakarwana iyo za Butembo bakarwana na hano za Goma ndakurahiye umujyi umwe wajya kumva ubaye tombe ako nge mbona hari imbaraga nyinshi cyane ariko hariya za Rubero akazamukana za hariya na za Butembo kurusha uko bakwinjira muri Goma burya Goma nubwo tuvuga i Butembo kumva nubwo ari umujyi uremere kurusha Goma ariko ntago ariyo ntuza ntago ariyo shefuriye ntago ariyo mu rwa Kivu ni Goma ariko nyine byose ni imijyi kandi kuva ni umujyi ariko Goma ifite ikivuze kuri Kivu y'amajyaruguru kubera iki niho mu rwa mukuru urumva kandi gufata umurwa mukuru bivuze iki bivuze gufata Kivu yose uvije iki kintu buryo abantu bajya batandukanya ibintu yego Butembo ni umujyi uremereye w'ubucuruzi
urimo amafaranga menshi kurusha Goma ariko si wo mujyi wa mukuru wa Goma ntago ariyo chefrie ya Kivu amajyaruguru ntago ariyo ntara ya Kivu ntago ariwo ntago ariyo murwa wa Kivu umurwa wa Kivu ni Goma gufata umurwa bivuze iki bivuze gufata igihugu fayite wafashe umurwa wabafashe igihugu cyatse kuvuga iki gufata igoma byaba byiza cyane kurushaho ari uko ikivu yose imaze kugerwamo imaze gufatwa mbese nta territoire nimwe itarafatwa aha igihe cyatujyanye sinamako reka dushimire abantu twabanye tugaruke muri update time mwakoze kubana natwe yari fighter na sinamakosa asante sana ciao ciao.